bangana musozi miremire ahantu abisubira babugiye mubona nk'ahantu atatunganyijwe isuri inkangu umuntu wagenda habaho iduka ry'imisozi mu rwego rwo kurwanya isuri amaze gukora hegitari 600 z'amaterasi y'indinganire tugakorana n'amaterasi hegitari 600 y'amaterasi y'ikora mbere girine gicumbi taradukorera amaterasi y'indinganire twari dufite umusaruro muke cyane kuko twahingaga ibihingwa bivangavanze ariko girine gicumbi yo dukorera amaterasi tugira umusaruro wariyongeye girine gicumbi taradukorera indinganire twaburagaho duca dutwaye amafumbire mu mirima gufumbira bikaba biri hasi yuko muri iki gihe tubona uko dufumbira tugaca mu mirima twitonze umusaruro ukagenda wiyongera nk'uko nabibabwiye Green gicumbi yakoze ibintu byinshi cyane byiza kuko mu gice cy'igice cyo kurwanya isuri hariho kurinda imihanda dutera amashyamba ku mihanda hakabamo no gutera ibiti ku nzira z'amazi umusozi ubwo rero aho twabashije gukora hatumye niba turinda igishanga ku buryo amazi atakizaho n'imicanga bivanze ku gice cyayi n'isuri yazaga mu gishanga ku bahinzi b'icyayi bo bagutangira ubuhamya bakakubwira ko cyari kimeze imvura yaragwaga amazi agakonshomoka mu misozi akaza ku rusi icyayi ku buryo wakibona gukabona ari inyanja uyu muyoboro wa Canal du Sentire twagiye tuwiga ukagenda ukagera muri za miliyoni 300,400 inyigo tukazibika ariko ubu tuvugana murareba ko uyu muyoboro twizeye kugiye kurangira mu kwezi kumwe mu mezi abiri ku mpande zombi turitega rero ko uyu mushinga uzajya kurangira twarongeye gusubira ku musaruro wacu nta mbere icyayi cy'igiterwa dusarura kuri bya biti 12,214 ibyo bikorwa rero icyo duteza imbere nuko hazagabanyuka isuri isuri nigabanyuka umusaruro w'ubuhinzi uziyongera ibyo byose tubikora mu buryo bwo kubaka ubudahangarwa bw'abaturage b'akarere ka Gicumbi cyane cyane mu bijyanye n'imihindagurikire y'ibihe mu by'ukuri kubaka ubudahangarwa ni ukubaka ubukungu ni ukubaka amajyambere arambye y'umuturage